Mbaraga zibane namwe, ndabibasabiye. Umugani tugezeho ni umugani w'umugabo w'umusambanyi. Habayeho umugabo, uwo mugabo akaba umusambanyi. Bukeye umugore we aramubwira ati: "Rero wihaye gusambana, amaherezo uzasambana na bene mahwera." Umugabo ngo abyumve ararakara cyane, maze yahuka umugore aramukubitagura cyane. Buracya asubira kubunga iyo ajya gusambana, ahindukiye ahura n'impyisi mu nzira. Impyisi iramubwira iti: "Ko ndora uvuye gusambana, jye waza tugasambana." Iti: "Kandi nutansambanya njye ndakurya." Umugabo agira ubwoba, aremera arayisambanya. Impyisi iramubwira iti: "Ndamutse ntwaye inda ukazamenyera umwana." Umugabo arataha, kuva ubwo ntiyongera kujya anyura iyo nzira. Ndetse rwose kubera ubwoba yari yaragize, amara iminsi mike yaratinye kugenda ajya gusambana. Bukeye rero impyisi ijya kumutegera muri ya mayira yari izi ko akunda kunyuramo, ndetse iza neza ibizi neza ko uwo munsi ari buhanyure. Nuko uwo mugabo aza guhura nayo, iramubwira iti: "Inda ni nkuru rero, nzabyara mu kwezi gutaha, uzaze kumpemba." Umugabo ataha nanone afite ubwoba. Hashize ukwezi impyisi irabyara. Impyisi ijya gutega nyamugabo, iramubwira iti: "Uraza urebe umwana narabyaye." Umugabo azana ibihembo, areba umwana asanga ari uwe koko. Impyisi rero iramubwira iti: "Umwana wanjye azira igiti, azira ibuye, ntuzamukubite mu gitondo, nimukubita nanjye nzabarya. Nuzamukubita mu gitondo nzabarya mu gitondo, nimuzamukubita nimugoroba nzabarya nimugoroba, muzamukugirira nabi nkazabarya." Bibaho, umwana aracuka. Impyisi ibwira umugabo iti: "Rero uzaze nguhe umwana wawe." Umugabo araza, impyisi imuha umwana we. Yongera kumwihanangiriza iti: "Umwana wanjye ntakagire icyo aba kuko nakurya." Nuko umugabo ashorera umwana barataha. Umunsi umwe rero umwana bamuha amatungo ngo ajye kuyaragira, ageze mu rwuri afata itungo rimwe ararirya. Hagize ngo haragira uvuga, mbese ngo hashire umwanya, ise ajya kureba aho wa mwana aragiye, asanga itungo rimwe yaryishe arimo ararirya. Ise arumirwa, atangira guhendahenda umwana, ntiyamutuka ngo atiteranye na nyina. Nyina murumva ko yari impyisi. Nuko amugira inama ati: "Rero ibyo ntibibaho, ntibiba mu bantu." Ati: "Abandi babibonye baguseka." Nuko amushyira imbere bacyura amatungo. Umugore arebye amatungo asanga amatungo atari yose. Nuko niko kubaza uwo mugabo ati: "Ese ko nduzi amatungo atari yose, itungo rimwe ryazimiriye he?" Umugabo ati: "Ntacyo bitwaye, ryihorere." Umugore ati: "Sinakubwiye ko uzasambana na bene mahwera?" Nuko umukobwa abaho arakura, aba inkumi, arasabwa. Ku munsi wo gushyingira rero bamukubita mu ngobyi. Ise aramubwira ati: "Mwana wanjye, uramenya akari imurori." Abahetsi rero baragenda, ese nawe akomeza kubirukaho agira ngo: "Mwana wanjye, uramenya akari imurori." Bagera aho bajya gushyingira, ise akimubwira ati: "Akari imurori." Bagezeyo barabicaza, babaha inzoga baranywa. Ise akomeza kubwira umukobwa ati: "Uramenye, uramenye, uramenye akari imurori." Nuko ise rero akomeza kugenda abibwira gutyo umukobwa, yagira ngo aramutonganya, yagira ngo aragira icyo agira cyose. Nuko rero abakwe baza gusangwa bibanga mu nda, mbese nyine babyumvishe barumirwa, bayoberwa n'icyo ashatse kuvuga. Nuko rero abaherekeje umugeni barashyira barataha. Ise arasezera ku mwana amubwira ngo aramenya akari imurori, aca arataha. Umugeni yibera aho, ntiyatinda gusama, arabyara, abyara umuhungu. Yongeye kubyara, abyara umukobwa. Sebukwe rero agahora amubaza ibyo se yaje kumubwira, akamubaza ati: "Kurumvishe se akubwira ngo umwana wanjye uramenya akari imurori, akari imurori ni agaki?" Umukazana amaze kurambirwa guhora abazwa akari imurori, abwira se sebukwe, se w'umugabo we, ati: "Reka ncutse uyu mwana mpetse, nacuka nzakubwira akari imurori." Umwana yashyira aracuka, sebukwe arikubura ati: "Noneho mbwira akari imurori, dore umwana yaracutse." Nuko umukazana we yengesha inzoga nyinshi, atumira abaturanyi na baramu be bose na ba sebukwe, arabatekera bararya baranywa, bamara iminsi banywa. Nuko na baramu be bose bari baje, nuko bamariye iminsi myinshi rero banywa barya, ibitotsi biba bimaze kubaganza, bararyama barasinzira. Sebukwe wenyine niwe wari maso. Umukazana we acana umuriro mwinshi w'igishyito mu nzu. nzu yo mu gikari. Arangije abwira sebukwe ngo naze amubwira ko ari murore. Sebukwe rero amaze kugera mu nzu, umukazana we akinga urugi, maze yikuramo inkanda, yaka umuriro mu kibuno no mu kanwa, ahinduka impyisi, ararimagura, aramunigagura, akajya amushishimura, akamuterera ku gisenge, akamusama. Sebukwe ati: "Wa mugore we, wa mugore, burya ni impyisi, ni impyisi nyaruyumbu, si umugore." Akomeza gutaka avuga ngo ni impyisi, si umugore. Hashize umwanya rero, umugore yongera gukenyera inkanda ye, arasimbuka, asanga umugabo we, bararyama. Sebukwe rero ava mu nzu avuza induru, yiyasira ngo ni impyisi, si umugore. Abahungu be rero barava mu nzu, baza kwiyama ngo naceceke, ngo yasaze. Ati: "Sinasaze bana banjye, wa muntu si umugore, ni impyisi, izabarya." Akomeza kuvuga icyo, bamuta ku kagozi. Bamaze kumurambirwa, baramuboha ngo ahari yenda yaceceka, biba iby'ubusa. Akomeza kubabwira ko ari impyisi, arinda ahenuka. Umugabo apfa atyo azize akari murori. Sinjye wahera hahera umugani. Inama twakura muri uyu mugani rero, inama ya mbere twakura muri uyu mugani ni ukuzibukira ingeso mbi. Ingeso mbi, ko uyu mugabo yari yasazwe n'ingeso y'ubusambanyi kugera aho yaryamanye n'impyisi, impyisi mahuma. Ni ukubabwira ngo nanjye nibwira kandi ngo ingeso mbi, ingeso z'ubusambanyi, ingeso zo guhemuka, ingeso zo gutesha agaciro uwo mwashakanye, hari igihe zagukoraho, zibukiriraho rero. Hanyuma inama ya kabiri twakura muri uyu mugani ni ukubwirwa ukumva. Uyu mugabo bamugiriye inama ntiyabyumva. Umugore aramugira inama ati: "Nyabuna, nyabuna, wazaryama na bene mahwera, byagenda gute?" Ariko kuvunira ibiti mu matwi kwe, murumva ko ariko kwamukozeho. N'uyu musaza nawe ayo matsiko adashira, mubonye ibyo yamukoreye. Si byiza rero. Niba kugira inama, ujye uzumva, utege amatwi, ushyire mu bikorwa ibyo bakubwiye. Inama ya nyuma twakura muri uyu mugani rero ni ukumenya yuko ingaruka zo guhoza umuntu ku nkeke atari nziza. Icyo uyu musaza yazize, nawe rero hari ujya ugira abantu runaka mubana, mukorana, musengana, mwabanye, mwiganye, muvukana, ariko ukajya ubahoza ku nkeke. Amaherezo rero, ibyo uharanira, ibyo ubabwiriza n'imbuto ubiba zizagukoraho. Ntugahoze mugenzi wawe ku nkeke, ntugahoze mugenzi wawe ku rutoto. Jya umubanira neza, umuhe umwanya, umuhe gutuza. Ibyo tumaze kumva byose rero byanditswe na Musenyeri Aloys Bigirumwami, bisohoka mu mwaka w'1971 ku Nyundo. Ibyo yabibagezagaho rero nkaba ndi Inkotanyi y'Iminaga Twagiki. Nyabuna, nyabuna, mwibuke gukora subscribe. Naho ubutaha, ciao ciao.